n'ubu ndabizi ko iki kiganiro kizamugeraho nitwa Musonera Jean Baptiste ndu umukristo wabaye umupfumu kuva 90 kugeza 93 azantumira nk'umupfumu amutanze mu kazi hanyuma ngende twicarane hariya abanyamakuru hamagara abahazane baze bahicane hanyuma mpamagare Yesu ni Imana saronga hamagare imandwa noneho nicarane nawe munyomoze nawe yo anyomoze Yesu akora kantu umvuga atakanga gakorwa mubwire ni dora kuko kagakorwa uko twagakorwa mbere ibyo bintu jewe ndumva afite amatsika akomeye jewe ndagutumye ngira kwa Salomo ubwo ruti nabonye umuntu reka mukuzanye abanyamakuru arabemera tujyane twicarane mwicarane none zo technique nibyo binavanga nibyo binakora nibyo gira gutya uje uvuga ati ndakunyomoje jewe dorizi technique nazikoze kera yesa shimwe ndabahaye ikaze mwese muri rusange abari mu gihugu cy'u Rwanda mu mujyi wa Kigali iburasirazuba n'iburengerazuba abo mu majyepfo n'amajyaruguru mwese ndabasuje ukuboko kwiza kw'Imana kubane namwe reka nsuze abaturanyi bacu batwumva bari Burundi badukurikira kandi badukunda cyane mbabwira ko uyu munsi mugiye kuryoherwa reka mvugane n'aba diaspora batwumva bari muri Amerika bari iburayi abari mu bihugu bitandukanye mwese mbahaye ikaze uyu munsi ntago bisanzwe niyo mpamvu mu mbabazi z'Imana Imana igira abantu bazo yaduhitiyemo kutuzana ira umukozi w'Imana udasanzwe ninde turi kumwe muri studio ntago wamumenye ariko rekaje mukwereke ubundi atwibwire Yesu ashimwe umukozi w'Imana Yesu ahimbazwe cyane amazina yawe ninde nitwa Musonera Jean Baptiste ndo umugabo ndubatse mfite umugore n'abana batandatu yitwa Musonera Jean Baptiste nange nitwa Musonera Jacques warubize se rero ngayo nguko ni wibagirwa gukora subscribe kuberako tugufitiye ibintu byinshi kandi bishobora kugufasha wowe n'umuryango wawe rero unyemerere ukanda ko kantu ko hasi gatukura niko bita subscribe ukoreho ngo ta numara gukoraho uhite ukora kukazogera maze buri biganiro byacu dukizeho bijye biteye kugeraho nkako kanya mukanya nkako guhumbya tuguha ikaze muri studio za Shiloh TV murakoze cyane turabashimiye umaze iminsi uri herereye ko mu bantu nari ndimo shakisha cyane sinkubone rwose bimeze bite waruherereye he abantu bagize ngo kubera covid abantu baricaye ariko nibwo Imana ari duhaye uburyo bwo gukora niyo mpamvu utambonaga nari mu kazi gakomeye k'Imana ko kugenda negera abantu mbahumuriza mbabwira ngo nimuhumura amaboko y'Imana aracyakora kandi kimwe mu bimenyetso byagiye bigaragara ko Imana igikora nuko nubu no mu Rwanda harimo hakira abantu benshi kubera amaboko akomeye y'Imana amen Imana ishimwe rero none se mukozi w'Imana ubusanzwe ukora uwe muri mu nzu y'Imana ndi umuyobozi w'amasengesho ku itorero ariko mu bisanzwe nkaba umubwiriza w'ubutumwa bwiza hanyuma nkaba ndi umuhanuzi ukorana n'Imana ik'Imana imbwiye n'icyo mbwira abantu intumyeho yicecetse nanjye mba ncecetse yicecetse nawe nuvuga Imana ishimwe cyane mu buhamya bwinshi bwawe bukomeye nagiye numva abantu batandukanye abantu benshi bambwira ati zana Musonera zana uwo muntu w'Imana mushake umudushakire niwe muntu dukeneye none wamaze kuhagera Musonera ubuhamya ufite bucemwe ibice bingahe fite ubuhamya bwinshi kandi buceme ibice byinshi bitewe n'ubuzima kandi suko ngize imyaka myinshi y'amavuko ngize imyaka ngira ngo 45 niba atari 46 ariko kuko guhera mu mezi 9 y'amavuko data na mama bantaye hanyuma nkongera kumenyana nabo mfite imyaka 16 nicyo cyagiye gituma ngira ubuhamya bwinshi bugiye butandukanye kaba ariyo mpamvu rero wumva wenda abantu bakomeza kugenda bagira batese Musonera nuko hari bimwe na bimwe bagiye bazi cyane bagiye basoma kumvaho zageze soka kuva muri 90 kugeza 93 hagiye hari amateka y'ubuhamya bwanjye buriya rero ubuhamya ntago bukundwa cyane ariko iyo ubuhamya bufite ibimenyetso hari abantu babuzi naho byagiye bibera bifuza nyiri ibyo bintu kugira ngo be bamubona Musonera umuranira amatsiko cyane ariko rero urantangaje 45 se Musonera wagira ngo n'umujene ufite 35 none ngo ni Yesu bo Bibiliya yavuze ijambo ryiza iravuga ngo iyo turi muri Kristo Yesu tuba duhindutse bashya niyo mpamvu nange ubona ndi umusore imyaka yo mu byahimara yarayirengagije hanyuma ingira mushya muri Kristo umaze igihe kingana iki mugakiza ngize imyaka 26 oya ukijijwe nkijijwe
ha musonera birakomeye musonera ndagira ngo ne kwizimba mu magambo gukura bizingira ibibazo byinshi baza abantu ariko kubera ubuhamya bwawe bunteye amatsiko ntabwo nongera kukubaza n'ikindi kibazo na kimwe icyakora nshobora kukubarizamo hagati musonera byagenze gute wakuzute wakuriye he watangiye gukizwa ryari itutuhinira mu ncamake utubwire uko byagenze karimane guhumugisha musonera mfite ibintu byinshi ariko sinabivuga uko biri yego reka mvuge ibintu nka bitatu byonyine gusa mvuge introduction ni development na conclusion ndagenda mvuga gato gatoya ibindi tuzakomeza tugende tubivuga cyane ko abantu babikeneye ari benshi ndabizi uretse no mu Rwanda n'amahanga bampamagara bambwira bati ongera tubwire ibyo bintu ongera ubisure mu bitubwire naravutse mvuka nk'abandi bana mvuka kwa Kabutura Dominico na Nyiravuga Imana Liberata nsanga mama famiye yaho mama avuka barabapfumu famiye yaho data avuka barabarozi oya ibyo nibi gutera ikibazo kuko niyo kavukire uvuka rukumbere ikibungo rukumbere mu gihe rero navukaga navutse nsanga nta mwana wiga wiwacu kiretse business zakorwaga iwacu rero nukuroga nukuragura no guterekera niyo mirimo yakorwaga yonyine yuko ari itatu ku buryo mu muryango w'abacyaba aho mvuka umuntu wagerageje kwiga yitwa Zitoni avuka kwa banga umukunzi niwe wize ageze mu wa munana ararata ajya muri seraye hanyuma yiga kubumba matafari Zitoni kugeza uyu munsi ubu niwe umufongisioneri tugira mu muryango w'abacyaba undi wabonetse umufongisioneri ni jyewe kuko natangiye umwaka wa mbere mfite imyaka 9 ndangiza umwaka wa 8 ntarimuka mu wa mbere gute ni ukuvuga ngo abo twatangiranye mu wa mbere bageze mu wa 8 giye nkiri mu wa mbere bari warananiranye kweri nagiraga amanoti 10 atarenga nkagira 5 yo kwikorera ibyatsi byo gusasira ikawa nanda 5 yo kwiruka mbaza ngo niki cyatumaga umenya kwiruka nuko nari umujura wiba impamba z'abanyeshuri nuba ngo umunyeshuri wapfunyikaga impamba akayizana nkayiba bakabona ngiye abankurikiraga nari nzi kwiruka musonera ariko ndashimira Imana ko uko nirutse niba nako nimo niruka mvuga Yesu Yesu Imana ishimwe amen musonera rero mu ncamake y'ubuhamya urumva ko navutse nk'abandi bana mvuka nsanga data na mama bamaze gupfusha abana bane abo bana bane uko babapfushaga niko bajyaga ku mupfumu umupfumu akababwira ngo nta kindi gituma abana banyu bapfa nuko mutaraza ngo muterekere hanyuma mutanga igitambo kizatumwe muzabyara zabaho hanyuma mupfumu arababwira ati rero undi mwana muzabyara muzamuzane nk'igitambo hano kugira ngo muzabone uko mushyira imugongo bagira ibyago mbari gyuvuka ariko mvuka Imana inzi mvutse mu mezi 5 banjyana ku mupfumu umupfumu rero abagira inama aransandagara ntemagura mu mutwe mu kwaha bafata amaraso yanjye bayavoma bakoresheje ihembe basuka ku mbehe imbehe n'isani za kera bakoraga mu biti bashiranya bingi mu cyo bitaga ngo ni indaro indaro kari akazu baterekereragamo nyabingi zinywa ayo maraso sinari impari urumva ko nari uruhinja ariko kuva ako kanya nahise mpinduka ikigoryi ururimi rurasohoka nkajya ngenda n'inkonda ntawungurira umwenda bari bazi ko ngera mu rugo ngahita mpfa bikanga ngize amezi 9 ntapfuye hanyuma bafata icyemezo cyo kunjugunya banjugunya mu ishyamba kuko icyo gihe iwacu nibwo bafataga amasambu bagenda bakonyora batema ishyamba aho umuntu atemye ishyamba hakaba ariho hitwa nuko bafataga amasambu baranjugunya Imana indinda iryo joro inzoka ntizandya inyamaswa zahungaga umuriro batwitse ntizandya kugeza mu gitondo abantoraguye rero nibo bandeze umwe agenda mpereza undi ndagenda mpereza undi unjyanye mu kabari yanywa agasinda kanjugunyaho ngatoragurwa n'undi wumpetse mapyisi wumpetse ntambitse wunteruye nk'imbwa wuteruye umukamba w'inda nkagenda ndira mba muri ubwo buzima ngize imyaka 5 nibwo natangiye kubona yuko mba mu mibabaro kuko ntagira data na mama nikura mu bantu ntangira kuba mu buzima bwanjye bwo gushakisha mu myaka 6 nibwo ninjiye idini ya Islam bantoza shahadu banyita Abdurrahman mu myaka 8 babangize Bilali kuko iwacu nta basilamu benshi bahabaga habaga abasilamu bakeya Bilali sinzi niba umuzi Bilali ni wa muntu ujya uhamagara abayisilamu ngo baze kusari uzakunda kubumva bayifashe gutya Allahu akbar Allahu akbar ntabwo ujya ubumva ndabumva abo rero nibo bitwa ba Bilali ubu baye Bilali mambaye Bilali mu myaka 9 y'amavuko
nibwo ninjiye natangiye umwaka wa mbere w'amashuri primaire mu rw'intashye niho nagiye ntangira umwaka wa mbere twambaraga imyenda bitagango ni impanurano abakobwa bakambara iyo bita kontoni nta wanguriraga umwenda generishugurikiraga imyenda nkayibona hanyuma ninjiye ishuri ndi umusilamu nta yindi mirimo nzi gukora ariko ubwo navaga ku ishuri ngataha mu rufunzo kuko iwacu ni hagati y'inzuzi n'ibiyaga navaga rero ku ishuri nkajya mu rufunzo ku kiyaga nkabaho nijoro nkajya gushaka ibyo ndya nahura n'inkono itetse nkayiterura ukayikorera nkayikorera sinari nzi ko ibi bindi bintu nibaga ibiryo namenaga inzu z'ibikoni nshakamo ibiryo gusa nkabari byo niba hanyuma mu myaka 10 mu myaka 11 mbona ku buzima ndimo burimo bugenda bwanga mbona ko imibereho irimo igenda yanga kuko abantu bari bamaze kuntahura bavuga bati ni cya gisambo ni cya kijura ni wa mwana utagira iwabo ndavuga nti ubu ntago nzabivamo nibwo rero ninjiye mu mwuga w'ubupfumu njya gucisha kwa munyantore munyantore yari sogokuru ariko ntabizi kuko ntari nzi data umbyara na mama umbyara naho kumbengiye muri famiye ntabizi munyantore rero yari umupfumu ukomeye wo muri karitsiye yaciraga nabandi nanye ndagenda arambira ngo kugira ngo witwe umupfumu nkugire umupfumu ngucire kunshira ubwo nyine n'ukumi byo gukoresha arambira ngo nuko uzabanza ukazana amagi 50 y'inkoko kandi akaba ari inkoko z'inyarwanda ukazana inkoko y'ibara rimwe kumurizo ifite mibaba ryihariye risukwa ryo anca igitoki kinjagi arambira ngo kandi insina izabiteye mu kinogo bacukuye mu rwondo rwo kubumba amatafari si urwo guhoma inzu ni urwondo rwo kubumba amatafari ma anca udu utugina dutatu batwitaga udusindu n'utugina twubakoga n'imiswa ku musozi arambwa ngo ibyo nubizana nawe nzahamagara bakuru hanyuma nawe tugucire ndagenda igitoki ndakibona nakibye kwa munyo amagi narayibye icyo gihe ngira ngo nayibye kwa Kalisa ariko ngiye kwibya inkoko kwa Gasirebere inkoko ziravuga mfatwa n'uwitwa Kagimbagabo bucya bankubita sinigeze njyana inkoko nayibuze gutyo icyakoza ibindi byo ndabijyana ngeze rero kwa Myantore Myantore arambwira ngo uremewe ariko ningucira ndaguye ibivuga ikiragi kuko sinaguye ibivuga ikinyarwanda utazanye inkoko nagutumye ndavuga nti wowe impibyo ubonye ngenge kwikorera umurimo ndiye ko naba ibindi nabyo nzajya ngenda nshakisha inkoko ninyibona nayo nzayizana aranshira rero ama ibyo bita imigi ama ibinyuguri bibiri ama urwabya ama akungo ama insinzi icyo bitaga insinzi n'utuntu twingegeni wambaraga twabaga ari turindwi cyahanyima waba wujuje isabwa tukaba ari 11 ukatwambara mu rukenyerero n'ukuvuga ngo ipantaro yose ugombaga kwambara habaga harimo urwo runigi wambaye rurimo ingegeni udupfundo turindwi twingegeni aratuma ndatwambara hanyuma arambwira ngo ngaho genda arazanye bakira akazu k'indaro ku muhanda hafi n'akabari kiwe ngira ngo nubona umwanya nzakujyana kuri teri aho iyo mirimo nayikoreraga aho byaberaga nkunyuze ku bantu bamwe nagendagurira kuko bamwe baracyariho bamwe barakijwe hasigaye nk'umwe utarakizwa ariko abakijwe baravuga ngo Yesu agira neza hanyuma ndagenda rero anyubakira akazu ntangira kuragura ariko kuko byavugaga ikiragi yarambwaga ngo nibivuga ikiragi bigaca amarenga ubwo urumva sinabyumvaga gico nakoraga yari amacorinda kugira ngo ndebe ko nabaho mara imyaka 3 kuva muri 90 kugeza 93 ngikuruwe murimo wawukoze ute niwe nshaka kumenya aho ukora gute kukora rero byageze muri 92 abantu batangira kunshikaho mbona yuko batangiye kuntahura nanjye niga ndi mayeri uziko icyo gihe habagaho radio ngira ngo amoko ya radio atarenzane habagaho iyo bita nationale hakabaho iyo bitaga cyama cy'amapenduzi hakabaho iyo bitaga tekinika yari kaseti bakoreshaga bagiye mu makwe namera ngizo radio zabagaho amoko ya radio yabagaho twumvaga radio Rwanda tukumva nandi ma radio ariko umuntu adakwiye kuba yavuga ko sina ngombwa icyo gihe noneho rero ndagenda ngura radio ya nationale ndayizana ngura n'akabindi maze kugura kabindi ndakazana mfata mikoro ya radio ubwo urumva nashatse umutekinisi wibizi akuramwo mikoro ayishyira mu munwa wa kabindi afata ya radio ayishyira hasi mu kabindi ariko insinga zivaho zitereye zigafata kuri ya mikoro cyo gihari ho tu mikorofoni twaguraga 2500 munakoreshaga hanyuma wakavugiramo wakaregeye kuri ya radio bikajya byumvikaniramo nkuko ndi mumvuga ukabyumvira muri ya radio ubwo icyo nashakaga nuko ijwi
ryuvugira muri mikrofoni ryumvikanira muri kakabindi. Hanyuma akabindi ndakazana ngashyira imbere yanjye naho bitaga mu rwahi cyangwa ku ruhimbi, kabaga ari akazu k'ikigonyi gasakaye n'ibyatsi gahomye ahantu hose kuryo nta mwenge n'umwe urimo ngo ube wareba mu imbere. Hanyuma ngafata urujyo ngashyiraho amakara ngashyira imbere yanjye, mfata itiyo sinzi niba uyibona, itiyo isanzwe ariko y'icyuma, sukura akantu k'akanogo gasoka kagaca munsi ya yanzu kakagira hanze, noneho yatiyo ndayizana nyishyira hafi yaho rwa rujyo rwari ruri. Noneho hanze aho yasokeye shyiraho umufuba bya bindi abacuzi bakoresha kugira ngo uriyo azajye avuguta wa mwuka winjira uzuhingukire muri ya makara ntazime. Hanyuma rero iyo yavugutaga yarazaga umwuka warazaga wagera kuri ya makara ari ku rujyo n'udushashe tukazamuka. Ubwo bwari uburyo yarandi mayeri nize kugira ngo kuko ntafite ibikora neza nge mbona uburyo nabaho. Mfata abahungu babiri witwaga Gipira n'uwitwa Ntahondi, umwe ndamubwira nti wowe rero ujya hanze ufate mikorofone, ubwo uzajya uvugira muri mikorofone, hanyuma undi azajya ajya hariya avugute, hanyuma undi mujye munyumva ibyo mvuga kugira ngo umuntu waje kuraguza ninkenera kumwaka amafaranga mwebwe mube muri hafi muhite muza mu mwakire atavuyeho ngagende ko ibintu twabaga twamukoreye natinyaga ko yagera hanze akagira ubwoba ntagaruke. Mwabaga mwamukoreye biki? Iyo yazaga ikintu cya mbere twamwambikaga ubusa imyenda yose akayikuramo yose akayikuramo kuko yinjira ahantu hatagaragara. Ubwo nanjye nabaga nambaye icyo bita inshabure. Inshabure rero rwabaga ari uruhu ariko twashwanyaguje ruriho inshunda yabaga ari amayogi twashyizeho kuko iyo yazaga narabyinaga. Noneho nabyina rwa rusaku rw'amayogi rukamukubita mu matwi, hanyuma amatwi yakatangira kuziba. Ikindi cya kabiri ngakoresha ikinyuguri. Ikinyuguri ni ikintu nabaga mfite kimeze nk'agacuma ariko kirimo utuntu tw'utubuye twinshi ku buryo nakubitaga gutya bikavuga, kandi bakunda gukubitira mu matwi ye kugira ngo mbanze mutware ubwenge muvangire hanyuma canganyukirwe. Hanyuma rero yahagera ubwo urumva mwambitse ubusa agasanga ndimo ndabyina agahita yinjira mutima ukaburagurutse, yahagera ngahita mfata urwembe kwanza nkamubwira nti rambura ikiganza cyawe ngafata uyu mutsi wa hano nkabanza nkawusandaga, amaraso avuye nkabanza nkamusigiraho agasenda kugira ngo bimurye. Nkamubwira ntahangaho uje ni muyindi si atandukanye naho wabaga kuko uje kwa muganga kandi muganga utagaragara ari kuvuga. Hanyuma nkakwicaza ku ntebe ya Kinyarwanda, nanjye nkabanicaye ku ntebe ya Kinyarwanda ngatangira guhamagara abakuru rero ariko nkoresheje cya kinyuguri. Nari mfite umuzimu cyangwa se imandwa yanjye yitwaga ryangombe ry'ababinga ryamutse amazi rya Nyundo, ngakubita ikinyuguri ngambagara ryangombe ryamutse amazi rya Nyundo. Noneho wa muntu uri hanze ufite mikorofoni akavugira muri mikorofoni, noneho uko avuze gutyo wowe ukabyumvira mu kabindi kandi imbere kabaga kariho utuntu tw'uduhu kariho utuntu tw'amababa ugahita wumva akabindi karimo kavuga. Noneho kubera ikijwi kinini na mikoro irimo kuvugiramo ukabona akabindi karimo karagenda gasa nk'akabyina kuko twabaga twagatiritse ku ngata ku buryo akabindi kabyina. Noneho wareba akabindi kabyina wakumva ijwi rivuga ugahita wumva koko kari abakuru akubwira nahubwo wowe nunareba nabi barakwicira hano ntibiragusaba kuvuga ukuri kwawe kose kukuri mu mutima byagenze gute ugatangira kumbwira uko byagenze. Noneho nanjye nakubwiraga nshingiye ku magambo wambwiye ngo uko byagenze nkakubwira nti dore uko bimeze dore ngo kuko bimeze dore ngo kuko bimeze. Ubwo nabaga mfite ibasaho ngaho ngafata imiti myinshi nkayivugutiramo muri ya mazi, hanyuma twa tuntu twagiye dusigara cyangwa urufuro rwaya rw'ibyo navuga se ruriho nkajya nkwereka nti dore umuntu kandi ari urufuro ndi kukwereka. Ariko kuko namaze kugukubitira ikinyuguri mu matwi bamaze gucanganyukirwa urusendo rurimo rurakurya hano mu bisebe ubwenge nabujyanye akantu kose nkweretse wabuga umeze nk'ikigoryo nkaba nti ntiduri yuno kwa so wanyu do ntiduri uko agenda nturabona uko akase ntiduri akase ku marembo y'iwanyu ntirebe uko akate nturabona uko agarutse ntiduri ahantu mwahuriye nturabona ubwo kandi n'udufuro duhuye ngo nibyo koko ngo twarahuye nti naho nashakaga. None urumva ko ibyo nkubwira ari ukuri, hanyuma ari abakuru baravuze ngo shyira hasi ibihumbi 5 nk'ibitanu nkaba ndaguhabuye uwo hanze ati urumva ko abakuru aribo babivuga ukumva kamini niko kavuga ugahita usohora amafaranga ahubwo nti ntihaga ari ibyo uyafata mu ntoki n'ay'abakuru nishyira hano hirya nishyira hano kumbe ukarambika kumbe
ngafata yambe nkayinyuza gutya munsi y'ikintu kikimeza cyabagakindi imbere umwe mu bana dukorana akabari hariya akabakuruye yambe amafaranga akaba yashingujemo haza kugarura yambe nkayishyira hejuru yani wabibonye ko amafaranga bayajyanye no nkambwa nti rero nuguye kuzana kandi icupa ry'urwagwa ntukarishyira hano mu gacuma nako nkakazana nkaba nkanyujije munsi ureba turebana wa unduri hari akabaraga kuruye yayinywa yayimena mu minota itarenze umwe hagarura ka gacuma nkazunguza ugasanga ntanzoga irimo ntabakuru bafite icyaka bafite icyaka ntibashakira irindi ukabukoze mu mufuka nkongera ngatuma kandi ngo natuma gatuzi ifite aho ngaho hanyuma wabona ibirimo biba nawe umusonera ari wowe wakemera twabone rero utarimo kubyumva neza wa muntu uri hariya agahita avuguta yavuga utumufuba akayaga kagaca muri yatiyo akazi ibishashi bigahita bizamuka byazamuka ko twakwambitse ubusa ibigutwika ha watanya nti baranakwica ibi nkubwira niba utabikora vuba vuba barakwica hanyuma nkahita muci ituro akarishyira aho ngaho nkabwo nti ngaho rero ryama bantegetse umuti nguha ngafata urwembe cyangwa icyuma nkajya mu mugongo ngasandaga umugongo wose no mu mbavu ngafata urusena ngafata umuhoko ngafata umunyu ngafata umukokorobombe ngafata ibikakarubamba byabaga ari ibintu nahiye byinshi ariko nabaga mfite n'uducupa twinshi nasize hariya ngo turimo imiti ndi bugoye yo gucyura nkajya ngenda ndeba agacupa ntuyu nguyu niyo ni ujyanye n'indwara nta yamazi ugenda uyaminjagire ku muryango nugera ku gitanda kandi ubwo sinzi n'icyo bikora hakabaho ubwenda ngo uhaye ibigutandukanye n'umugabo mugahita muryana ukigera ku simbizi iyo ni amaco yinda gusa wapfaga kumva bavuze nanjye nkakwereka ibyo ujyana hanyuma narangiza ngafata bya rwa rusenda nkajya muri bya bisebe muri wa mugogo ngasigamo sukurira akaboroga akambwa ati cyo koza abanza hanga koko bikora ahandi hose nagiye nje ibi ntago byigeze bimbaho niberetse bizako byari bwakore se ko ahubwo bigiye gukora ubu ngubu ugataha umubiri nawe ushwanyaguje hanyuma rero wagendaga ntiyagarukaga yaba yakize yaba atakize yaba yapfuye sinabimenyaga gusa icyo byaje kubyara muri 93 mu kwezi kwa kabiri nibwo hasohotse imvaho iri ifoto yanjye bavuga ko ndi igisambo ruharwa batangira akazi ko kwiba batangira ko kada nari ntariba ubwo nibiraga bisanzwe ubu ni nkuru uwo mwuga ahubwo nibwo buryo bari babivuze kugira ngo babone uburyo bamfata kuko bari banshyize kuri rushirisho rwo guhigwa nibwo rero navuye muri iki gihugu cy'u Rwanda ndambuka njye Tanzania nshiye i Burundi nambukiyeho bita kwidagaza ndazamukaho biti mugano nambuka Ak'abapfumu mu gihugu cya Tanzania ndakomeza ndaza ngera ingara cyo bita ngiya panda manuka irukore manuka mu gihangaza ngiye gushaka umugabo witwa Bunuki namba uwo rero Bunuki yari umuspecialiste mu bintu byo gukoresha ibintu by'ibidayimoni ngenda ngiye kumushaka ngazanshire ngaruke mu Rwanda mpangana n'umuntu wese wamvuze nabi n'umuntu wangenje ariko ngira ibyago ntibyakunda ahubwo mpageze Yesu arahamfatira Bunuki yari muntu ki mwarabonanye Bunuki twarabonanye nari mfite n'ubwene gihugu bwa Tanzania Bunuki ni wambere uyu mubyeyi kuko yanyakiriye nk'umwana hanyuma mubwira ikingenza mubwira aho mvuye asanga muryango mvuye marawuzi ko namubwiye munyantore nsanga aramuzi n'umuntu bako barakoranaga arambwira ngo mbese abapfumu bafitanye connection abapfumu babaziranye bafitanye connection ku buryo uri Rwanda n'uwa Kongo ushobora gusanga baziranye kimwe nuko abarozi baba baziranye nk'ubu rugero nshobora kukurogera umwana namara kumuroga nkakubwa namenyekana cyangwa se ntaranamenyekana nkakubwira ntuburozi uyu mwana arozwe nta wundi muntu wabuvura naka nkakohereza kwa naka kuko nzi ko dukorana uburozi naroza arabuzi azi n'icyabuvura n'icyaburutse n'icyabwica bugapfa butisha umuntu none iyo nkoherejeyo mba nzi kitura zakwaka tuzarisange n'abapfumu rero nuko nguko kuko iyo uje iwanjye icyambere niba agiye nkwakiriye nk'umupfumu mpita ntanga feedback ku bandi bapfumu nkavuga nti nakiriye umuntu umeze gutya hanyuma iko natanze feedback akaba habambwe batuye avuye hano none se yaje ameze ate none nkamenye uko bamwakiriye nkamwakira mu buryo butandukanye n'uko bamwakiriye tukagenda tumuhererekanya kandi ikindi cya kabiri iyo yabaga mvuyeho ntago twamurekaga ngo agende gutyo ahubwo namwoherezaga abandi bantu dukorana bakaba aribo baba bajyanama be bakajya bamugira inama akaba bamwohereje ahandi kandi bakamwohereza kundi dukorana nanone
nukuvuga ngo baba ntubone baba bameze nk'abajyana barubwira abantu ati hari nakurangira umu buryo ryo bari abakomisiyoneri hari rya bari abakomisiyoneri aha kujyanya hazi koko jyewe narakwakiriye ndakurya ariko ntiwagaruka koko nabonye uri ikika rero mpita nkohereza mu komisiyoneri kohereza handi kavuga bati nubwo atasubiye hari yari kamwohereza rega ibyo abapfubiribwa n'abapfumu nta kundi byagenda kwabunuki rero bunuki niwe waruhagarariye ikigirwamana bitaga mwenge cyari kigirwamana cya Tanzania cyagendaga imbere ya perezida icyo gihe iyo perezida abaga azajya ahantu habanzaga yo mwenge bunuki rero niwe wagendaga ari nka dimini wacyo niwe wagendaga agikomandinga niwe wagikoreshaga icyo kigirwamana cyari kimeze nk'igipupi cyagendaga mu modoka ariko gifite abantu bakirinze kuburyo nta muntu wagikomakomaga imodoka yacyo cyabaga kirimo yabagirinzwe ku rwego rukomeye bunuki rero iwe yari umuhanga nibyo yakoraga byarafatikaga ureka ibyacu mu Rwanda burya rega mu Rwanda twebwe turabeshya urabizi neza ko mu Rwanda bapfumo babeshya none se nshingiye kuba twakoranye twese twarabanyabinyoma twarabeshyaga twarabeshyaga yinayo nabo bandi mwageraga mukora nabo urabizi kuba ndahamya ko nababikora uyu munsi nabo ubwabo bampaye umwanya ngo nze tuganire bazi ko nabatamaza nkabashyira hanze none se ba rero hari umupfumu wadutse naramubonye social media arimo aracaho arimo araca ibintu bamwita ubwo nushaka kuvuga Sarongo aha bamwita Maître Sarongo hari ibintu amazi imisa n'imacisha ku ma YouTube n'ahandi hantu hose yerekana n'amahene agagara agira gute hari naho harimo ama technique ntoya yasa ahubwo technique nini icyambere kuragura n'umwuga kandi uriya mwuga umeze nk'impano kubikora ariko itaravuye ku mana ahubwo yavuye kuri shebuja satani hanyuma rero iyo mpano ubundi abakuru barahenda hendwa abakuru iyo mvuze abakuru simfuze abatubyaye abakuru mba mvuze ibwongo abikuzimo izo mandwa zikuzimo kandi buri wese agira imandwa ye agira imandwa nkanje nagiraga ryango mbere ryababinga ryamutse amazi ryanyunda ibyo Sarongo akora hari imandwa wigeze wumva hamagara asohoka nk'umufungisiyoneri akaza afite agakoni ngibi nabikora nta n'amagambo atatu avuga ahubwo aravuga ngo iki niki gihariye ibyo ntago bibaho Iran Starakare none tumaze kubona ihene igagara ihene yaragagaye abantu baribaza bati se irahene yagajwe n'iki wowe warabibonye wahise ubona mwiki wowe reka ngo ha makuru yoroshye kandi afatika iyo nashakaga kurya ihene yaho nabaga ihene yaho nabaga ngashaka kuyirya najyaga kuziragira ukajya kuziragira buriya mu myumbati iyo bita gitamisi cyangwa iyo bita gahene habamo akababi kamwe muri iyo myumbati iyo akababi kamwe ugahaye ihene ikakarya uyirinda kunywa amazi ihene igataha ari nzima yarishije nk'izindi yigeze mu rugo kuko uyize uyiha ku mazi niyo wayiha duke gusa mu minota itarenze 30 itangira kubyimbinda ikabyimba inda ikagagara kwitaga icyo mitarara ayayayaya Sarongo niba twarabikoraga mbere ubu hari ikoranabuhanga ryinshi kuki isi ihene utayiha akantu mu minota runaka ukaza usanga igagaye byemeje abahana abantu baravuga bati none se musonera reka manze nkubwire uzamucunge niyo asohoka asohokera ku minota ntashobora kurenza umunota niyo ushatse gufata ijambo ngo uvuge iminota ye ahita kwambura umwanya ngo udatware iminota ye ibi ni uburyo bwa Starakare na warabizi n'ubu ndabizi ko iki kiganiro kizamugeraho nitwa Musonera Jean Baptiste ni umukristo wabaye umupfumu kuva 90 kugeza 93 azantumira nk'umupfumu amutanze mu kazi hanyuma ngende twicarane hariya abanyamakuru ahamagara abahazane baze bahicare hanyuma mpamagare Yesu n'Imana Sarongo ahamagare imandwa ze noneho nicarane nawe munyomoze nawe yo anyomoze Yesu akora akantu umvuga atakanga gaba gakorwa gato mubwire ni dore kuko kagakorwa uko twagakorwa mbere ibyo bintu jyewe ndumva afite amatsiko akomeye jyewe ndagutse ngira kwa Sarongo ubwo ruti nabonye umuntu reka mukuzanye abanyamakuru arabemera tujyane twicarane mwicarane none zo technique nibyo binavanga nibyo binakora nibyo agira gutya uje uvuga ati ndakunyomoje jyewe dori izi technique nazikoze kera ndi umunyagihugu ntabwo ndi umunyamahanga ngejo ndafata indege nimuka aho ntuye ndatuye sinkodesha ngejo uzambura Sarongo ubutumwa umuhaye nuko umuziye
sarongo ubutumwa muhaje nuko yahuye n'abantu atarahura n'Imana ngerenjanye n'Imana kwa sarongo wowe ujanye n'Imana kwa sarongo yemagukanye n'Imana kwa sarongo yahuye n'abantu yahuye n'Imana ngempagurukanye n'Imana tujye kwa sarongo muhaye igihe cy'umwaka umwe nge n'Imana ndabangira kwa sarongo mu mezi make cyane ndabamara sarongo rero umwitege yaje imusonera Jean Baptiste yamaze gutahura no gusenga nibyo yabayemo byose ibyo ukora byose ngo arabibona kandi yamaze kumenya ama strategy musonera twihute kuko ubutumwa utanze buraremereye ndumva ngomba kuhita mu deposit ahubwo mwibareze waje gukizwa gute gukizwa kwanjye rero aha ngo hari gihe ngo mwicaga umuntu ngagapfa ngo ejo mukamuzura mwe byarabaye ibyo bintu byarabaye ariko biba bitavuye muri gi ahubwo biba bivuye kuri bunuki bunuki yari metre bunuki rero yari metre yarafite ibyo biti cyuhagiro yagiraga imiti myinshi bunuki buri abantu batanze ni uzabatinya ibintu bakora birafatika birakora bitandukanye n'ibyinyo uziko bunuki afataga icyuhagiro akakijyana akagishyira mu mayira abiri yabonye kugiye kuhanyura si wowe wabikoraga yarabiduhaga tukabijyana none wahagira ukabitambuka ugahita ugwa igihumure bakagushingura nkuwapfuye kandi utapfuye burya nta muntu ujya wicwa nundi umuntu yicwa n'igihe cye cyagenwe n'Imana ariko umuntu yagushyira muri koma bigakunda bikemera ariko ntiyagukuramo umwuka bakagushingura uri muzima tukaza saa munani z'ijoro tugakubitaho cya cyuhagiro hanyuma ubutaka bukasa mukazamuka cyane ibyo wabirebeshije amaso yawe narabibonye buretse nkubwira kandi kantu katumye nkizwa uziko njya gukizwa niho namenye ko Imana ikora haje umuntu avuye aho bita Ak'abapfumu aza kwa bunuki aje kuraguza hanyuma aramuragurira ariko amuha insinzi aramubwira ngo jyana n'uyu mwana ubwo ninge yavugaga aha n'umwana we yabyaye munda numva twese twari abana be kuko nari mfite iranga muntu ubwe n'igihugu bwa Tanzania tuvaho bita mu gihangaza ni chini ya Ngara ni hasi hafi na Ruvubu turazamuka twagiye iminsi itatu kugira ngo tugere Ak'abapfumu abazi Tanzania bo bahita bumva urugendo rumuko rureshya tugezeyo hari hafi n'u Burundi turagenda yari yampaye imiti ngomba kugenda ngatwikira ku rujyo nkayimushyira mu nkamunukiriza mu mazuru n'inkayinukiza mu mazuru umugore we nkagira ibyo nagombaga gushyira mu gitanda n'ibyo nagombaga gucukura ku marembo ngataba kugira ngo bizajye bihora bikumira umwanzi ariko amahoro yinjire nuzanye ubutunzi yinjire ibindi nkabijyana kuri butike ye kugira ngo mutsirike n'imodoka ze ntizongere gukora magisida kubera urwo rugendo rero twagenze rw'iminsi itatu ngira inzara kandi nagombaga gukora uwo murimo nta kintu ndarye ngera mu nzu aho nagombaga kubikorera ntwika imiti umwana twajyanye ahita yisohokera hanze mugena twikaga rero ya miti numva umwotsi wayo ninge wahereyeho numva ndazengereye numvisha umwe kugiye guhera nsohoka gatoya ngeze hanze nkubitana n'umwana uri gucuruza igifenesi sinari ntaramenye igiswahili neza koko Tanzania bavuga igiswahili kiswahili ya ndani cya wenyeji apanire kiswahili ya panyamirambo urabona none ya kiswahili ya nyamirambo aha yakugeranje kuya hapa njo ni kwambiye namunagani vipi sio kiswahili ya ndani sio ya wenyeji ya wenyeji ya ndani none urumva ne ntaramenye igiswahili cya ndani hanyuma ndasohoka mfata umwana mita mwambura igifenesi ndirira ahita avuga igiswahili cyinshi abantu barahurura baje baramfata barakubita ya miti nasize ncanye irafatwa iracika irinda irangira ntarahagera ngo basohoke kureba basanga nimba ndakubitwa wa mwana twazananye aranyitakana avuga ko atanzi ahubwo ahita yitahira kubw'amahirwe rero Yesu wari uzi ko azampagakiza andindira mu maboko y'abashaka kunyica n'ubu buryo tubayeho tubayeho isi itabishaka ariko Imana ibishaka tubayeho abanzi batabishaka ariko Yesu abishaka ni ukuri kw'Imana ndakubwiza ukuri n'abadakora ntituricwa n'inzara kuko Imana iturindiye mu maboko y'abaturwanya none idutungishije imbaraga zabo iyo bacuruje turya inyungu z'ibyo bacuruje kuko baraturwanije batuma tudakora ibyo twakagombaga gukora dutunzwe n'imbaraga zabo maze ndiyebe ko Imana itazatubeshaho hanyuma rero Imana irandinda sinapfa ngira umugisha ndahava ngenda ndwana n'inzira nyuma y'icyumweru nari ngeze kwa bunuki ambonye arambwira ngo ntagukira umwana wanjye ndaguciye bikubitana nuko impunzi zari zimaze kugera muri kiriya gihugu urumva nageze 93 94 mu Rwanda bamarorerwa abantu bamwe barahunga hanyuma nange mita nzamuka njya mu nkambi z'impunzi z'abanyarwanda mageze nsanga kugira ngo biheshe amahoro bagiye bashyiramo amadini n'amatorero menshi maho ngaho
ndagenda ntungukira mu itorero bita Karuvariyo ryitwaga Ntasha Ntasha rera yaranze abaranyakiriya mikaze yanyakiriya ari kwa kane kwa gatano ategura abanyamubatizo kwa gatandatu ahita mbatiza arambira ngo burabatijwe ariko mbatizwa ntabizi mbatizwa ari ubwo buryo mu kigare mba mu idini mu kigare ariko nkajya ngendana n'abasenga nkagendana n'abaririmba kwa kundi bacuranga na kwa kundi babyina na kwa kundi bahamagara imana nabyitaga ngo ni imyuka nawe umwuka ajyaza uko umwuka manuka akandondora akavuga ngo wa munyabyahawe icyo avuze nkaba ndakihane uziko naje gushiduka nihanye ibyaha byose nkavuga n'icyankwiye mu Rwanda n'ukuntu nari umupfumu n'uburyo nageze kwa bunuki imana ikabimpaya agakiza nkaba ndakijijwe nkagaruka mu Rwanda ndi umukirisitu abantu bambonye bagira ubwoba barahunga baravuga batese musonera wari umupfumu agarutse gute kandi ubwo wejaga mu rusengero abantu bagafata amashakoshi ako kanya bakiruka ariko ndashimira Imana ko Imana yanyubakize ndi umukristo ndi umubwiriza butumwa bwiza ndi umuyobozi w'amasengesho ndashimira Imana ko Imana igejeje inkoresho mu mwaka hari n'amashuri wize mu bijyanye na Bibiliya cyiciro cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu nize tedi nige beki niga n'icyo bitafate nani epeka aho ntaragira rimwe ifateke naho mu nsengero Imana nzagira naho ugiye kugera ndashaka kujyayo nkiga kaminuza ya teoloji noneho nkagaruka mfite amateka muri patatenke muri sino butike nkaza mvuga evangeliyoni nkaza mvuga patate nkavuga amateka y'ibitabo nkajya mvuga Mose mu itangiriro nkamuvuga mu kuva nkamuvuga mu barewi nkamuvuga mu kubara nkamuvuga mu gutegekwa kwa kabiri nkazamuka nkavuga ba Yosua bese nkavuga abahanuzi mana data wa twese yewawe musonera umaze gukizwa Imana yaguhaye izihe mpano ni Imana yo guhanura no kubwiriza ubutumwa bwiza uri profete indi mpano nzimana yampaye ni igikundiro feva nubu na urankunda ikimenyimenyi naguhamagaye ndagukunda cyane ndabizi rwose musonera rero niwe turi kumwe muri studio za Shilo TV shuti z'umusaraba ni kenshi wagiye wabonye byinshi ariko no nagashya ibintu birakomeye musonera turagushimye cyane wagize neza kutwitaba Imana iguhe umugisha mwinshi kandi twongera kugukenera turabizi kuzatwitaba hanyuma umuntu ugukeneye akeneye kujya inama cyangwa se umuntu urujwe n'ibyavuga ati ndashaka kwatura yakubona gute telefone yanjye ni 07788 ubwo ni 83 ikurikiranye 1 7 8 3 inaba kuri WhatsApp iba no kuri WhatsApp 07788 1 7 8 3 niyo ngi naba kuri WhatsApp niyo mushobora kumushakiraho mukamubona Imana iwa mugisha mwinshi nimwibagirwa gukora subscribe no gukanda akazogera ushobora no kuduha igitekerezo uramanuka hasi kuri commentary ukandikaho ukavuga uti bimeze gutya ndifuza ko mwakora ibi nibi tuba dukeneye ibitekerezo byanyu kugira ngo dukomeze kurushaho kwagura ubwami bw'Imana mwagize neza Imana iguhe umugisha gukurikirana iki kiganiro ndabizi neza ko ari imbaraga z'Imana wumvishije kandi ukomeze kubana natwe iminsi yose Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.